Mbega mwamenye amakuru? Mwamenye ko Scovia yavuze ko i Kigali hanuka? Scovia numvise avuga ngo Kigali iranuka. Mbega nivyo? Wamutangaza amakuru wa Kagame. Kigali iranuka mwa bantu mwe, imvura iyo iguye ubwiherero bwose bw'aya mazu barabufungura mu marigori. None se aya mazu yose ubwiherero bwaho hari aho buhuriye n'amarigore aya ngaya agera kuri? Niko byesitaye ahubwo. Noneho uzi ikintu, ni ukuvuga ngo banga kuzana amakamyo avidura kuko bayishyura, imvura yagwa. Kandi ikintu gitangaje uzi icyo ari cyo, ni uko ubwiherero bwo mu mujyi wa Kigali, ni uko ntabivuga mu Kinyarwanda, nta muntu mu mujyi ugira atishyuye. Noneho nta muntu ugira atishyuye, ariko noneho barangiza ntibagire gute? Imvura irakuba bakarekura mu marigo. Muzi imvura yaguye ejo bundi ukuntu yanganaga, umujyi wose wari wanutse wose, kugeza n'ubwo binuka n'abantu bari mu nzu zegereye hasi bakumva umunuko bari mu nzu. Ndajya mwumva urwego biriho. Nyakubahwa meya w'umujyi, indabo ziraka zirarabije, imikindo ni myiza, kaburimbo murimo murayuhagira mukayisiga, ibishingwe mu bitwara ku manywa nubwo bigenda bitunukira, ariko imvura iyo iguye Kigali iranuka. Kigali nibyo nyine bakwiye kubikurikirana. Uyu mwanda bakwiye kubihagarika, kandi igihe cyose hataraboneka uwahaniwe ko yanukije umujyi, n'abandi bazakomeza. Nawe uriho wawunutse. None mu ndwi iheze nabakoreye ikiganiro ndabereka umwanda ukungena abanyagihugu b'i Kigali bituma ku mabarabara ariyo bita imihanda, bituma mu miferege yo makanevo, mu bihangare, mu bizu vyabomaguritse, mu mazu atarahera kubakwa. Inyishu bampaye mu makomantere n'abandi bakoze ibiganiro bishura, bamwe bari harimo bacimamanda b'abavugizi b'igihugu c'u Rwanda, ngo ni ruguru, ngo ni ku gasozi, ngo ni mu caro, ibi na biriya. Uyu ni Scovia, umwe muri ba banyamakuru b'abatangazamakuru ba Kagame, umwe yigira ngo ni nararibonye, umwe yigira ngo ni umushakashatsi, umwe ngo ni umutangazamakuru wa mbere mu Rwanda ashoboye kuba yoshika muri Congo mu vya M23 aha na hariya, wenyene ariyaturiye. Uyu ni wa mumama w'umutangazamakuru Kigali ngira ifukamira Kagame, urugwiro n'abandi benshi. Arababwije ukuri, arababwira ati Kigali igize iki? Iranuka. Inuka iki? Amaziranoke. Nanse kubivuga muri rwa rurimi rwumvikana cane. Inuka amaziranoke. Imvura ifa gukuba babuguruye ngo amatwarete yose muri Chimamanda ndagutahije. Scovia rero ndakemeye. Kigali iranuka, Kigali iranuka, iranuka kugera nayo zo munsi wumva umunuko. Visit Rwanda, ndabasuhuje, ndababwiye kereka kuba mu befekinga ubuzima ubu batanguye kuza. Chicken yabayo yababwiza ukuri, muratanguye. Here we go. Rero ukuri nuko ni kuje ku mugaragaro, mureke kuguma muhenda abanyerundi, abanyarwanda, ababegere, abakongomani, eka na Afrika nzima nibamenye. Kigali iranuka. Scovia ngirare wasomye ugunge, nimba ari simba, nimba ari fimbo, nimba ari bose nibaza ko ari kurabivuga. Nyatari. Kigali nikomeze inuke.